nibyo hari abakekwaho ubujura twafashe nyuma y'aho abaturage bo mu karere ka Gasabo mu murenge ya Bumbogo ndetse na Kinyinya batugaraje ikibazo cy'ubujura, yaba ubujura bwo mu ngo ndetse n'ubategera mu nzira aho banyura, cyane nko mu murenge wa Bumbogo mu kagari Kangara ahantu bita mu Birembo. Ngira ngo abantu benshi barahazi, abaturage babo batubwira ko bafite ikibazo cy'ubujura. Akaba ari impamvu rero ku itariki ya 22 z'uku kwezi, ubwo ni ku munsi w'ejo, hari abantu 7 twafashe bakekwaho ubujura bwo gutobora amazu bakiba ibikoresho byo mu nzu, rimwe na rimwe akaba nabo bategeraga mu nzira bakabambura. Abandi bantu twafashe twafatiye mu murenge wa Kinyinya, Kagugu, mu midugudu ya Nyakabungo ndetse na Giheka. Abaturage babo batubwira ko bafite ikibazo cy'ubujura, abantu babatega bakabambura. Niyo mpamvu rero naho ku itariki ya 23 ubwo ni uyu munsi mu rukerera ari abo twafashe bagera ku 10. Aba nabo bategeraga abantu mu nzira bakabambura. Ni muri Gasabo gusa hagaragara ubujura cyangwa harimo n'utundi turere two mu mujyi wa Kigali? Twavuga ko rero ni ibikorwa bije bisanga ibyo twakoze mu karere ka Nyarugenge, naho hari ikibazo cy'ubujura mu minsi yashize mu mirenge ya Nyamirambo, mirenge ya Nyakabanda ndetse na Muhima. Bigakurikirana ibikorwa bimwe twakoze mu karere ka Kicukiro, mirenge ya Kigarama ndetse na Gatenga, naho hagaragaraga ibikorwa by'ubujura, abantu basimbaga ibipangu bakajya kwiba mu ngo z'abaturage. Nka Kicukiro abo twafashe bagera kuri 4, harimo n'ibikoresho twabafashe babyibye mu rugo rw'umuturage birimo intebe n'ibindi. Muri Nyarugenge ho twafashe 22. Ni ibikorwa dukora kugira ngo tumbatire umutekano w'abaturage ndetse n'ibintu byabo, ariko no kugira ngo abaturage bagire ituze rusange. Mu mukwabo muherutse kugira n'ubundi mu tundi turere abo mwafashe bangana iki? Kicukiro twafashe 4, Nyarugenge dufata 22, uyu munsi ndetse n'ejo muri Gasabo twafashe 17. Umubare w'abo mwafashe bose hamwe mu mujyi wa Kigali ni bangahe? Ni abantu 41. Umukwabo wo gufata abakekwaho ubujura urakomeje cyangwa mubaye muhagaritse nyuma yo gufata aba mwakekagaho ubujura? Mu by'ukuri dufashe umujura aturangira undi bakoranaga, iyo atarafatwa ubwo nawe tuba tukimushakisha. Ikindi ni uko ntabwo twavuga ko bihagararira kuko gucunga umutekano bihoraho, kandi n'ikindi gihe twakomeza kubona abandi baturage batubwira ko bafite ikibazo cy'umutekano muke ushingiye ku bujura, nabo tugomba kubashakira tukabafata. Twavuga rero ko imikwabo nk'iyi ngiyi yo gufata abantu bahungabanya ituze ndetse n'abajura byo birakomeje, ntabwo bishobora guhagarara. Hagiye gukurikiraho iki nyuma y'uko mufashe aba bakekwaho ubujura? Baba bagiye bari mu byiciro, hari abafatanywe ibyo bibye, abo bakorerwa amadosiye bakajya mu rwego rw'ubugenzacyaha kugera mu nkiko. Hari abandi baba bafatiwe mu bikorwa cyangwa se mu mikwabo cyangwa se twahawe amakuru ko ari abajura. Abo nabo bajyanwa mu bigo mu kugororwa, kuko ashobora kuba atibye uyu munsi yaribye ejo, cyangwa ataragiye kwiba agateshwa atariba. Ibyo nabyo biratandukana burya. Uwafatanywe icyo yibye akorerwa dosiye, utagifatanywe ariko wari ugiye kwiba, wafashwe agiye kwibwa ariko atariba, birumvikana uwo nguwo ni umujura, ariko watafatanywe icyo gihanga uwo nguwo ajyanwa mu bigo akagororwa. Ni ubuhe butumwa mwagenera abafite imigambi yo kwiba? Abajura bashaka ibindi bakora. Ikindi, ntabwo mu Rwanda hari ahantu na hamwe umujura ashobora kwihisha, uburyo ashobora kwiba akihisha aho hantu ntabwo bishoboka, nta bwisho buhari uzabafata.